inzara irankubita n'urongi nza kugiraho shinyika amenyo nahari ningiye kugaragaza ibimenyetso byerekana ko ngiye gupfa yesa ntabari ngira nyandi ba mukire shinyika amenyo yose yaranaje imbere y'umuntu atarya abafite imyaka irenze ijana ngira nyandi shinyika niya yesu we nase ndashinye ndaboroga cyane neza ntegereza ko ari uwo yantumaho ndabibura nirenga isubizemo bwa kabiri ubwo narifashe mu nda ntahari hariho ubwo ndahagaze wagira ngo ntumbeze ntiyasu wa ndapfuye bavuga kutabara ameza abayangaye nta kantu shyiramo yasu mbura abe na amazina niswe n'ababyeyi nyine yanisanzwe nitwa barahindura bati rujonjori umpamagaye ati rumende nkitaba rujonjora nubwo naba nimeta umukabande rujonjori we nari narabimenye ni karame deka ntangire mbasuhuza mwese mukomeje kubana na Kwizera Yesu TV nkunda kubivuga rwose amahoro y'Imana abane namwe aho muri hose abanyarwanda bari mu Rwanda mu gihugu cyacu abari muri diaspora abarundi yaba ari mu Burundi n'abari hanze yarwo abantu bose mushobora kumva ikinyarwanda muri za Masisi za Bukavu n'andi atandukanye amaro y'Imana n'abane namwe nkuko muri kubona kuri kamera zacu rero turi kumwe n'umushyitsi turi kumwe n'umuvugabutumwa nibyo yego ubushake Yes, hanyuma rero tujye kuganira nawe afite ubuhamya afite inzira ndende y'ubuzima yaciyemo yagusangiza yansangiza bikagira icyo bitwubakamo ariko mbere ko turi buze kuba dutangirana nawe ikiganiro reka banza bibwire mu mumenye ninde mu ncamake ninde turi kumwe yego murakoze kutwakira amazina nitwategeka Imana Musafiri Etienne nk'abantuye mu karere ka Rwamagana umurenge wa Nyakariro kandi yanga yajyaga avuga yego mu cyaro kibi cyane mu cyaro nahageze ariko nyine nahantu naboneye umugisha ku buryo ndi n'umuhanzi mbonye uburyo kihanyakiriye nuko nahabonye numvise nibyo yanga yagiye yavuga nafashe igitayima himbira indirimbo sa nk'ubivuguruza nta gasozi natatse mbese numva nahantu naboneye amahoro ariko ndibuze kukubaza kubya Musafiri kuko numvise ari izina rifite naryo wenda uko risobanuye Musafiri ni mugenzi sibyo okay hanyuma reka wakoraho gatoya kuri iyo ndirimbo ya Nyakariro batahazi bose bagenda babaririze yo mpinga nziziri mu murenge wa Nyakariro n'ibikorwa remezo byiza bimaze kuhagera byiyemeje kuzamura umuturage wese mwiza wa Nyakariro teye neza uraberewe honyine mvuga murenge wa Nyakariro wow iyo zikubitijwe ryiza bantu hari izindi ndirimbo ufite wenda zihimbaza Imana wamaze gushyira hanze oya iyo niyo yakujemo wumva ihita ibi ni ya mbere indirimbo zisanzwe za kinyarwanda nyine zigisha abantu mbese ndirimbo nka z'abahanzi bo hambere aha ngaha ndazigira ariko nta mbaraga nari nabona zo kuzishyira hanze abantu bazishaka bazumva aho ngeze basaba nyine nk'abacuranye ariko bakifuza yuko nanazijyana ku maradiyo kugira ngo zijye hanze bajye bazumva kuko zirubaka cyane ariko zirahaze ndabona imbaraga zo gutangira kuzisohora mba wicurangira na gitari utayizanye kweri utawuzayizana nange kwizana rwose abaraho gato utawuzayizana tuzataramaho tuzafata umwanya gato ya dutarame tuganire reka rero nubundi dutarame tuganire reka turebe Etienne yavutse ryari byari bimeze bite bihita bizana ubuhamya cyangwa se bugira ubuzima bwa Etienne ubw'umwihariko butandukanye n'ubwanjye cyangwa se n'undi dukurikiye muri aka kanya njyewe navukiye mu mujyi wa Kigali navutse mu mujyi wa Kigali ariko nta gihe kinini nahabaye mvuka navutse mu muryango ukomeye kandi wari ukize ariko ntago
ngiruka cyane ntabwo ukire bwakomeje kuko bahise ubuzima buhinduka biba ngombwa yuko tujya kuba mu cyaro ni igitarama ahahoze yitwa komine Murama ariko ubungira ngo ni mu karere ka Nyanza aho niho mu rugo hanyuma iyo umuntu ahise yumva umuntu yaravukiye mu muryango mwiza ufite ubushobozi ahita yumva yuko ibijyanye n'imibabara abantu wenda ruguhamye umuntu abafite ugasanga yaciye mu buzima bukakahe cyane butuma nyine wa mugane wita ubigira umwihari kubirenze nubwo nge n'undi wese dukurikiye muri aka kanya nawe tudafite ubuhamya bw'umwihari ko ku buzima bwacu n'undi wabufite uko bwaciyemo ariko hari igihe usanga muri rwa rugendo rw'ubuzima hari ibintu byagiye bibamo muri ubwo buzima nawe uvuga uti iteka ryose iyo mbyibutse bingira uwo ndiwe nibyo bigira uruhare mu bwo ndiwe ariko reka turebe cyane mu bwana bwe byari bimeze gute arakuze mu busore bwe nibiki bwenda byagiye biburanga wumva kuri wowe bidasanzwe wanasangiza abantu nyine namenye ubwenge mbone wacu dukize bari bafite amaduka biri hari muri karitsiye komisiyare hari bari bitagaruna ambere ya jenoside yabaga musisi kuri ya Nyarugenge aho naho yari iwacu barahakoreraga ndetse no muri Manmetai naho barahakoreraga nuko ngo papa yari akomeye cyane mu buryo bw'ubutunzi imodoka niyo twaye dufite zari eshatu hanyuma ishuri twaritangiriye hari ya ka Kigali hari ishuri rikomeye niho abana babakiri bigagamba ariko mbivuga gutyo hanyuma ubwo ngira ngo nari ngeze nko mu mwaka wa kabishi urumva nayo imaze gukusha primaire yembireba rero byose ko byari bimeze dutuye hariya ku muhima no data hari ari bubatse ubwo buzima tubucamo ari bwiza ariko ntago twagize amahirwe yuko byakomeza byabaye ngombwa yuko buhagarara tujya kuba mu cyaro byari byagenze gute urumva hari ukuntu nubwo ibyago bishobora kuza ariko ubona ko papa ashobora kuba nawe nuko ari papa cyangwa se njye wundi uburyo kinavutsemo mama ntabwo ari umugore mukuru wa papa oya ahubwo mama yari yarambyeye gutyo urumva nyine kwa kundi abantu bahura bakabyarana njyewe rero ubwo mitanza muri urugo rwa mukadata nyimara kuvuka kuko ntagize amahirwe yo kurerwa na mama nanakuze ntanamuzi ubwo rero nderwa aho mu rugo rwa papa cyangwa se imwe bita ngo ni kwa mukadata ariko uwo mubyeyi ya mbere ifura ngirira neza ntiyagira icyo ntwara nduruhinja ashyira mu bandi aranyambika nkabarwa mu bandi nanakuze nzi ko ari we mama hanyuma rero ubwo bukire bw'iwacu mbiruye bagutyo ibintu nk'ibyo ariko habayeho ngombwa mateka naje kumva numvaga yuko papa buryo kiyajyaga ajya nko mu bagore amafaranga gutyo nyine akagenda kandi nkajya numva yuko ngo hari n'abamukoreraga bajyaga bamwiba gutyo muri ubwo buryo hanyuma rero ibintu bigenda butunze bugenda bugabanuka bugabanuka ariko kuri finali nza kumva yuko ngo banamutereje cyamunara urumva rero yahise acika intege abura amikoro yo gukomeza kuba mu mujyi wa Kigali biba ngombwa yuko tujyana mu cyaro rero muragiye muvuye mu mujyi wa Kigali abandi bakurira mu cyaro bakaza muri Kigali ku myaka runaka uvuye Kigali ugiye mu cyaro ubuzima bwari bumeze buti kwari umaze no kugira ubwenge ubuzima bwaratuguye nyine tubiye Kigali twari abana beza bamwe bajya baba ngo nibisuguti turi ibiyobe turi icyo dushaka turi abana rwose waciwe mwana mukuru yarageze nk'umwa munani wa premier ariko numwe bari bakibwira ngo icirira hangaha kuko nta bindi buzima twari tuzi uretse ibyo ngibyo cyo twashakaga twarakibonaga turi inzobe nta mwana wacu w'igikara wari urimo twari inzobe ubona turangwa nyine n'ubutesi ariko bushingiye ku bukire nta nzara rero twatuzi uburyo ki inzara ibaho hoya aho rero twabayeho neza ariko nyuma y'uko ubuzima buhinduka twagiye mu cyaro nyine tugeze mu cyaro rero urumva amikoro yarashize byari birangiye tangira n'undi buzima bushya
tangira iwatu tu ibyo twaryaga tubona wapisi byo tukomeje kurya tangira kurya ibijumba ibidahase bitari mu mavuta duhura n'ubuzima bukomeye cyane wa mugati turawubura cyacya icyamata turakibura mbese ya mitere y'ubuzima bwiza turawubura duhura n'ubwo buzima bubi ni ukuvuga ngo rero kuba twari duhe n'ubwo buzima bubi ntago twakomeje gusa nk'uko twasaga twahise turwara bwaki turwara bwaki ariko hagataho hari ukuntu twasuzuguraga ukuntu twirataga nyine nk'abana b'abakire iyo twajyaga mu cyaro ugasanga mu cyaro aba tuvuye nk'ikigali tujye gusa nko mu miryango ugasanga ntitubareba neza ugasanga turabajonjura harabo twaninaga harabo tutasuhuzaga ibyo byose bitubaho noneho rero ubwo tugeze mu cyaro rero urumva ko ubuzima bwari bwarahindutse ba nabo baratubonye batangira bati babantu bari bakize kwa Simoni bari bakize barakennye ni muri ukuntu basigaye basa bituma tugira ipfunwe tugenda tugira ubuzima bubi turwara bwake turagenda ibyo kurya turabibura turwara bwake pe turwara bwake twajya no ku mashuri bakatuvuga bati muri abantu bo kwa Simoni bari bakize baje gukena ni si ubuzima bwabaye bubi biba ngombwa yuko hari nabamwe amashuri bategeze bayarangiza nkanjye sinigeze nyarangiza kubera icyo kintu twageraga ku ishuri bati duruko bise duruko bireba duruko bimeze bakajya batubyinira indirimbo zimwe zo hambira ahangaha zabo bahanzi bo hambira ahangaha batubwiriramo kumva bamwateye ya ndirimbo byumva uhora ivuga ngo urabeho mugenzi ushoje urugendo ukabusiza abandi kandi mwarafatanyaga cyo genda mahoro subwo nkuko kugiye ya myenda wariye utabarutse utayishyuye abandi bati dore uko bisa dore uko birora turabona turi uburyo turarinya mwe amashuri bayavamo ntibaba kiyakomeje ubwo ni ukuvuga ngo twabaye muri ubwo buzima twahinga abandi bakeza twe nitweze bajya gukura ibijumba bakaza ari ubuntu bw'ubuzi bajya gukura karoti bakaza ari ubuntu bw'ubuzi aho kugira ngo bwake iri gite cyangwa ishire ikarushaho guserura urumva namiko twari dufite abo twahingira imwe batese ko twahingira imwe nka tukuru twebwe imyaka ararumbutse mwe byagenze ni ukuvuga ngo Imana yaradukurikanye kubera wa mwirato Imana yanga abantu birata yanga abantu bishyira hejuru ibiguhaye umugisha ikaguha ikagutiza icyo gihe kibanimo n'abandi neza wishaka kwereka ko araho wageze hanyuma aho rero byabaye ngombwa yuko Imana itwigisha iryo shuri bati ko duheruka duhingira rimwe tukaba twarije bya tutsi ntabwo tubizi ariko urumva ni yankoni nyine ubwo nabo bakaba hahindiyemo iyo ndirimbo wahinga nk'abandi bakeza ukarumbya wafumbira cyane bikanga bikuma intandi igaseha inkwari igahaga icyangira Simoni igitera agahinda batubwiriramo kandi uriya muhanzi ntavuga Simoni ahubwo avuga ngo icyangize umuntu kugira ngo batumwe papa wanyu niko yitwaga nyine cyangira Simoni ngo gitera agahinda ukorora neza mashi yakica inkoti gahaga umwana gasonza Simoni gugenda uteye agahinda tukatubisiza turazamutse bati ko mutazanye ibyo guteka bati kwa runaka harimo badutera indirimbo tutopo usere mu rakavu tuba muri ubwo buzima baraduhana ibintu bibibindi bwakira twica nta wigeze yiga segonderi kwa dufite uburyo kuko abayiga yumva mu buzima bugihari tukarangiza tukagira amashuri nk'abandi nta wigeza nayikandagiramo uretse nk'abageze muri Israyeli aho ngaho ubwo rero bamwe ntibana yarangije bangaye mu rugo turabana icumi hanyuma rero twese birangirira aho ngaho ubwo bukene rero turamenyera mukadata wari wamenye kwicara mu iduka bona ntacyo abaye ameze neza aharangije ajya afata isuka ajya mu kabanda arahinga aranabikunda ajya guhinga baramuvuga baramusebya bagenze bakajya nabo bamuteraho uturirimbo bati ni mu ndebere uriya ari mu kazi Simoni uhinga cyangwa abandi batereka ni mukeye babwira se yahinga batari i Kigali mu maduka ubwo nyine biramucanga ariko ntakunda agomba kubyakira nk'uko ubuzima bwari buje
ubwo tubaho ngaho tuza kubaho ngaho cyakoze igihe kiza kugera nge ndamenya yuko mukadata atari we mama ubona imihindurire imitekerereze papa nawe aza kunyanga papa aranyanga ubona aranyanze abantu bati kubanza umwana waramuvanye Kigali waramutejeje nyina bimeze bite papa aranyangageza naho ambwira ati wowe nturi mu bana banje ntarwo nzagutora indangamuntu urumva ubwo nyine bigenda buzima bubi ndagenda cuba abandi baje gusa nkaho bazana isura ho bagenda bacya bacya rwuntu Imana aje gutanga nyine umugisha butaka burera biba rusange nk'abandi bose ariko uko bagenda bazuka bavayo bavayo ariko ngiye nkasigara hasi bakibaza baturi ya mwana nibwo abantu baje kumenya yuko ntari uwo mugore mukuru ariko kabona papa ndi bigitsuri akasanga kwishura akankubita nagiriye abana bagira ikintu bakora bikitirirwa ngewe mukadata nabati tudura uko gisa mbese hose ndaburabura mburepfumbura na ruguru ubwo rero ubuzima bwarankubise nza kurwara bwake ninge waragiraga inka ninge wahiraraga inka ninge wavumaga ninge watashyaga ikintu cyose yego siko batakuraga n'abari kukabona ninge njya mbere nta wundi wagomba kuragirizo nkuretse ngewe imvura yagwa itagwa ningewe ubwo bakajya banyita amazina niswe n'ababyeyi nyine yanisanzwe nitwa barahindura bati rujonjori umpamagaye ati rumende nkitaba rujonjori nubwo naba nimeta mukabande rujonjori we nari narabimenye ni karame nkitaba akabakumva ko nitabye ariko akagumya bagahamagara nkumva nyine umujinya ariko sinkabura icyo nkura ubundi bati bakandira rujonjori afite amaguru nk'ay'inyamanza ruyange nkazasanga rujonjori ndakambura data ruyange ubundi bati doruko rusa doruko rurora urunyenda rongo nirwo saha sanga inkoni iteka kino ni kizungwe erega umugisha uravukanwa rifu bagahita bayihinduramo naba namwe mwigirira Imana musanga narababyaye neza sa mashuri sinamasengesho ahubwo numugisha gusa nawe kingi kidoruko rusa doruko rurora urunyenda umva nafata umuhini ariko sinarimubashije nawo ntabwo narimubashije kubera imbaraga nibyandi byo gutekereza ibitekerezo bitakwimuka ubwo buzima mbubamo hafi gupfa turashimira Yesu amenya abantu bataranamumenya atumenye tukiri batoya David navuze ngo wamenye nkiri muto urandondo ruramenye turamushimira rero yuko ajya tumenya yatu buriya hari abantu niyo mpamvu ijambo ry'Imana rituza guca imanza inkuru tugacana imanza ngo umupagani ngo iki kuko natwe twakijwe turi abapagani hari ushobora gucira imanza Imana imufitemo umugambi wo kugira gute yuko azahamagarwa mfite umuhamagaro w'Imana ikamuhamagara iyandi ndiye muri ibyo bibisi uko nari nzi gusenga suko narangize gute indindi ibyo byago ndindipfu indindi ntambara nk'izo irankuza kuko yarizi yuko uyu munsi butuvugana haleluya haleluya yarizi ko uyu munsi tuvugana nzaba ndi umukozi wayo ubwo rero irandindi ngirira neza ariko hafi gupfa irantarutsa ihita injyana kwa nyogokuru wabyaraga data nyogokuru mugiraho hehe nawe yaratuye hafi aho ngo ariko wasimbukaga nk'akandi gasozi kamwe ukabugezeyo ntabwo hari kure cyane hanyuma rero ngirayo nyogokuru mugiraho umugisha arandira mu hanyuma umwana arantetesha byandi by'abakecuru abakecuru ndabakunda wahuye n'umukecuru mwiza wa ni nko guhura na marayika arande baranyitegira ati umwana wanjye arapfuye ukuntu ameze bwake aramwishe imyaka afite simugaragara mu gihagararo arangije akajyamo amata akajya ntugosereza igi uko iminsi ihita bwake igenda ivaho ngenda ngaruka mva yumva yo mbambonye umbaye umuntu cyukuru rwose turabana hanyuma rero mbona ndakuze ibyo gupfa cyangwa se ibyo kuruha gutyo Imana isa nk'aho ibyigijeyo
icyo gire nabanye na nyogokuru ariko ubwo nageza aho naho nkajya mvayo nkajya njya gushaka aho nakorera agafaranga umwana w'umusore maze kuba umusore na 17 16 gutyo hanyuma nkajya njya kuragira inka za rubanda iyo mu wacu nyine mu bantu bafite inka kera buze ko habaga inka aho bambwiye bati barashaka umushumba nkajyayo aho iwacu ndahazerera aho ngeze bati rwo kwaninde kwa Simoni cyari byarabaye nk'umugana ati umwe wari ukiza akaza gukena bati nuko nkajya ndagira inka ariko mu myaka hafi 19 nagarutse kwa nyogokuru mbana na mukecuru rero nibwo jenoside yateraga jenoside iteye nabwo Imana iraturinda imaze kuturinda turahunga ariko nitwatinzeho cyane twahise tugaruka hanyuma mu kugaruka n'ubundi nibwo nahise mukecuru asurwa n'umuntu aramubwira atari ku uyu mwana n'umwe wa Simoni n'umuntu wari uzi wacu nabwo kandi wari uturanye n'iwacu bakibi Kigali ariko akabazi n'iwacu bati ati n'umwe wabyaranye n'umumama w'i Kigali gutyo uwo mumama aratubwira atari ku nyina wa Etienne ati ndamuzi ndamuzi niba jenoside yakuri abatutsi itaramuhitanye bazabonana mukecuru ati kenyera umva ndimo ndasaza ndimo ndagenda nta gusubiza amaso kwa subona se rabaye gisimba uyu mwana wamujyana wamara kumujyana rero ukamwerekanye nawe ndakiriho twagira amahirwe bakabonana nuko naje Kigali nzi Kigali muri ubwo buryo nkurikiye umama 95 rwose yitwa Gasteria pekenda na gatani ko Gasteria no hane gikondo araza nyine turaza tujya gushaka mama turamubona mama 20 20 numwe ahubwo ku jenoside yateye mbyize imyaka 29 kandi urumva 95 yagize 21 hanyuma rero mamba mbonye mama ndamubonye nyine abantu baranavuga bati ni nawe usankanye ku mubana afite pe turaramukanya ndishima n'abarishima mama aranyitegeza ati ni wowe ati ni ngewe ati ko wacuye wabaye mu bintu buzima nk'uko bwatugize wabaye mu bisera hakuze oya nyine munyiruruhinja ngo yaranze ari nubwanyarukaga ngirumva we yaranze kongi ntamuzi hanyuma ari nubwanyarukaga kandi uretse ko ari n'igihengo yazaga mukadataka mu akamukumira ariko nk'umubyeyi ntago yaberwa umwana hanyuma ndamugira amateka y'ukuntu twakenye byose arumirwa aravuga ati nuko nta kundi Yesu ni umugaturika mama aravuga ati Yesu arahari ni muzima ubwo yakurinze nta kibazo tubana na mama rero ariko igihe kigeze nawe ndahava ntangira yumva nyine kumenya Kigali kujya kwishakira akazi rero nda kirimo umuziki nimwe mu mazina abantu bagiye bumva mu buhamya bwawe ryaje ukiri mu cyaro cyangwa ryaje uje Kigali oya ryaje ndi Kigali ndetse narakiriye n'agakiza byo nani nk'ibikigeragezo nari naragiye mu buryo bw'umwuka nari narakiriye agakiza nyine urumva navuye kwa mama njya gushaka akazi ko mu rugo hanze hose ndagashaka n'azanyamirambo narahabaye hepfa hose zakivugiza narahabaye ubu nta utanzitsiye akazi ko mu rugo rero ndagashaka ndagakora naho nageze barambira bati rero twebwe tugira abakozi batatu haburaga umwe atari ko wakazi kabuza ajya bita kuri Mutoni ndababwira nti nkunda nabana buriya nkanabaheka nkanaboza ni rwose ako karoroshye umukozi waraho wanyakira arambira ati wa ntabwo ari umwana nimbwiri hano yitwa Amerika tete Mutoni iyo mbwa rero yari yambaye amaherena yari imbwa nganaga nka kiriya kigega nti ni igiki bati ntiwibeshye ngo uvuge imbwa aho wafungirwa ni udahamagara Mutoni ujye uhamagara Mutesi barayizana yo barayifuka ese gato wari kuvuga ngo bagwa akazi uzi kugiye kuzagira umwana barambwira ngo uzajya wita kuri Mutoni hari akakiru ngiye ngira ngo ni umwana witwa Mutoni rero hari ngira ngo ni umwana umwe barambwira bati ni imbwa iri hano yitwa muri katete Mutoni ntiyitwa ngo iki ibara yisohoye yanganaga nka kiriya kigega barambwira bati witinya ntabwo itinda kumenyera abantu
barayinyegereza njyaho barambira bati gira igisokozo bayisokoza barakizana namavuta yo bayisiga barayizana babanje kunyereka amahame y'isuku yiyomka bati duri hahura hera aho iryama huyu bani hahura hera ahirira ni hariya safuriya nta stru wayugura mbese banyereka gahunda zose bati nubugashoboye rero tubwire nti na kibazo barayisohora rero izimeze gutya nti konde iza yasamye bati yahumura nta kigutwara natwe nuko bayitumenyereje barayinyegereza batifata igisokozo ubwo nyine wayinyegeza gari yari mumenyereye ahagenda nyegera gakeya uko nyegera afata igisokozo sa nkaho nyine nyisokoza shimashima kugira ngo imenyere sinamenye igihe yafatiye dore nubamenyo ngaya inkovu zayo ubwo wari ruhande rwanjye rwana nayo avana yo kuboko nta kikapu nagiraga rero najyanaga muri amvirope ni mushakire ka amvirope kanyona agashyize ningende ibintu byo koze mbwa rwose ndabona wapi bati ariko izakumenyera niwa ni mumereza aho umuntu babarakanzaniye sohoka gutyo biracanga ndavuga niko binyishe ko binjahaje ko bindembeje ko bigize gute noneho nibwo navuze nti nturakizwa oya ntabwo ndakizwa nkungu aho noneho aho nyine aho gukizwa na imageza aho ubwo ngubwo hanyuma rero ubwo muri make aho niho naje gukirizwa mpura n'umugabo itagayongwe uri ya senyaga mu gakinjiro ye yongwe nyine ahoze muri ADPR yayoboraga icyumba hepfa mu biryo ngo ntunakirijwe ku mugabo itage dizo yihabaga icyumba cya samedi buri wa gatatu gutyo rero yongwe arambwiriza arasengera ndakizwa ariko nkizwa bambwira yuko mu mana ari byose ari umunyenga ari nta kibazo ninjira munzi ko ngiye kubona ibitangaza niki ariko mpura n'abantu bakuze mu mwuka kuko ari babonye amarere ifite n'uburyo kinje barambwira ati genda gakeya mu by'Imana ugenda gakeya witwara gutya kandi habamo ingorane iyo umaze gukomera habamo ingorane ariko igihe cyagira Imana ikagutabara ubwo rero nyangira n'ubundi nta wundi mwuga nakazi ko mu rugo pe nakazi ko mu rugo nabwo ngasubiramo ndagakora wenda zenguruka aho ngeze bati twashaka gwa ukiri mutunano urakuze akazi kagiraho neza kananyanga nabwo ubwako ko mu rugo karanyanga neza ndashakisha biranga neza biba ngombwa yuko njya kwa mushyamba rya mu Kigali haruguru narahabaye aha ndeba buriya narahabaye mageze nka yerekeza ya maso mita nibuka byinshi iri shyamba rya mu Kigali nari baye mwameza 5 nkagiraho kuba nirwaga ngiye ntazanya mirambo bwakwira ya masaha ya saa 2 nabaga nagezemo inzari mana ni ibintu by'ibyatsi by'ibituruso nahiraga byose nkashyira mu mukoki hanyuma rero mbishyiramo bo niho naryamaga ubwo niho ameza inzari irankubita inzari irarandi urumva nawe naho nabaga ka ntaho nabaga pe ariko hagata utise kuki utasubiye kwa nyoko kandi warahabonye mama na ntabwo twaje kubigendanamo neza oya ntabwo twaje kubigendanamo neza mama byaranze rwose hari amakosa nakoze arangije ati mvira muri uru rugo sinzongeye no kukubona nkuciye mu bana banjye duri nkuvumiye kwibera tu ihute neza ubwo kwa mama naho mba ndahavuye iyo mpamvu ntasubiyeyo hanyuma ubwo nabaye muri iryo shyamba inzara irankubita abantu badukurikiye bihangane nkanjye nanjye nangize amatsiko nti se rirakosa ryatsinye mu byaha ihita guca icyo kose ni bwoko cy'inkoka byaramwe ariko buriya sinzi nimba wayatumara nikosa ihoya nta kibazo namwibye amafaranga nateruye ifaranga nahengere yasohotse nteruye ifaranga 140 njya kuyaguramo gitari kuko nari nyikeneye harangije arambwira ati gatsindwe n'Imana na Yesu shisohoka ngenda nta mwana wanjye wibye genda gitari njyana na gitari kuko nari nayiguze nyine nuko ubwo rero nabaye muri ubwo buzima inzarira ndya
ndazerera muri uwo mujyi wa Kigali utwenda nari ifite mayobozi iradutwara sigara nambaye ukabutura aho niho naringeze uru n'ugeze umbaza uti kiri mu muziki yaje iti ni kabutura imwe nambaraga nahi nta kantu nahinduranyaga nicyo gikabutura na gapira kari hejuru inzarira nkubita senga ndyamye senga mpagaze senga nicaye nagera mu cyumba mu nzu y'Imana bati harabana Imana igiye gutabara nanjye nkajya kuri urwo rutonde ndategereza iminsi irahita iminsi irahita ndirataha inzarira nkubita nahura n'umuntu wekenye utunyobwa nkatega ikiganza turi muri muzima urafite akabazo nuko akakomeza kigendera kugeza ntaze gusenga ndasenga inzara yankubise ndavuga nti ngiye guhamagara Yesu niba atari mu gihugu cy'u Rwanda ahite mu muziki bavuga cyo gikabutura oya bari batarakivuga kuko nari inyiba mu ishyamba baki icyo iyo zina bari impaye mvuye ku muri nyuma y'ukumva mu ishyamba inzarira nkubita none ngi nzakugiraho shinyika menyo nahari ni ngiye kugaragaza ibimenyetso byerekana ko ngiye gupfa Yesu ntabari ngira nyandi ba mukire shinyika menyo yose yari yaranaje imbere y'umuntu atarya abafite imyaka irenze ijana ngira nyandi shinyika ni Yesu we ni Yesu ndashinye ndaboroga cyane neza ntegereza ko ari nuwo yantumaho ndabibura nirenga isubizemo bwa kabiri ubwo narifashe mu nda ntahari hariho ubwo ndahagaze wagira ngo ntumbeze ndashinye Yesu wa ndapfuye bavuga kutabara ameza bayangaye nakantu kiramo Yesu mbo abe ndavuga ni ibintu n'ubucanze ubuse wasenga Imana ntigire nimuhe nigaragaze yuko umuntu ari kumwe nti nagusange ntabe n'inzozi narotaga cyangwa se ngo inumeho byawe ndi ngo hari umuntu Imana numvaga ngo harabana Imana atumweho ariko nge nkabibura ndavumye mburi iwacu aho navukiye kwa data ngeze kwa mama ati shishishi ngeze mu barokore ni hari wende Imana haboneraga amahoro none ngeze mu ishyamba nti reka reka nimbivuyemo nibwo nafashe gitari njya kureba akagamba yarakiriho hano hepfo ba kuri cosmos niho yarabaga uriya muhanzi kagambaje arambwira ati urapfuye ubwo amateka y'ukuntu niza gitari nabyo wenda bizatuzabizaho nyuma rero arambwira ati none rero ati dufite gusorte hari butare hamwe na bamakanyaga ati uze tugire uduherekeze tugende tujye kwiririmbira ubundi wagiye mu barokore kukubwo ibintu byo gucuranga sinabivuzeho na mbere ntarakizwa najyaga nyine indirimbo ari umugabo bitaga twagezeho kasiyane nyirizo ndirimbo nyine niyo wanyigishije gitari yari ikimuga nta gihe kinini twamaranye twabonaniraga ahantu bita ari data wacu bitaga Theodore hari igikondo yari ikimuga rero bari baziranye ari inshuti na musangaga afite ubumuga yari afite ubumuga nyihangane yari afite ubumuga hanyuma bombi ari uwo mucuranzi ari no data wacu hari niho rero nigiye gitari aranyigisha ko ndamukunda cyane ndamukunda nigana nijwi rye bijyamo neza abantu bati cyore hari umuntu uri wigano ndi bikamera gutya neza neza nuko uwo wahita ubikora kugira ngo n'ubu uri kutwumva muri aka kanya nawe ajya ahita yisanisha no kumva koko iryo jwi n'indirimbo ndende waririmbaga icyo gihe yego nta kibazo ubwo mugabo nyine yaje kwitaba Imana muri Jenoside yakorewe Abatutsi hanyuma arigendera ariko agenda nyine aranyigishije iyo mpano umwuga kuryo namuhimbira indirimbo ivuga ngo yasigiye umurage iba kuri radio ariko kubera ukuntu namukunze abantu bagera aho bavuga atari kubanza ari wowe nanjye nkatakarwa nini ngiye byaje kuvamo n'akabazo umuryango wigeze no kubyumva keshi cyane batari banze urumva ntago bari banze hanyuma basa nk'abagira ikibazo bate ku muntu witirira musaza wacu genda uvuga ko kubera ubukundo nakundaga twageze ukasi yane ariko n'abantu barezwe baza kumva ko nyine namukundaga ari ubwo buryo hanyuma izo ndirimbo nka ngiye nazisubiramo mu bisopi ari indirimbo aririmbaga ivuga ngo mwari ukwivuga ngo nkora bitse ibanga ry'urukundo kwinyakura mu turimo twose ntababaza ababyeyi
abahisi habutazi abagenzi bigendera mbega kwiyandarika bikabije reka nabwo ari umuco w'i Rwanda bwa butore wakuye iwanyu ugasanga nabangana mba umwarukwiye ntiyiyandarika horabitse aho rero bajyaga bavuga bati hoya ntabwo bishoboka nibyumvikana ubwo rero nyine aho mu gisope nizo narimbaga kuko nutwumvishe muri aka kanya kandi azi iyo ndirimbo amugani ahita byumva cyane rwose no kubwa ariko nari narakizwa nyine mbyihererezaho naho nyirwe nkajya mbivuga ariko urumva Imana yaje gusobanura nanjye impumu umwimerere nubwo zitarajya hanze ngo zigire imbaraga ariko ndazifite ni muri ubwo buryo nagiye butari mvuye mu byarokore bicanze avuga nti ibya Yesu wapi njyana nabakagambagi tugize iyuriraho ibutare wowe waramenye gucuranga nyine urumva ko nari namenye gucuranga hanyuma rero ubwo urumva tugize bararirimba nanjye njyaho ariko ntabwo nta ukeza abami babiri mu byukuri nubwo inzara yari yarangishe nubwo nari ifite ibigeragezo bimeze gutyo nubwo nari ifite guhangayika kumeze gutyo ariko muri gahunda y'Imana yari ifite mu mpamagaro wayo n'uburyo bwo kuba yari taranyigaragariza kuko nageze naho ntibyampira urumva mbere narakizwa najyaga ndimizo ndirimbo bakavuza induru rwose ukabona barishimye abatanga amafaranga bahaguruka ukabona ati ntibishoboka ibintu nk'ibyo ariko nageze aho ngaho kubera ko nyirumva nari ntayagakiza nangiye kurimba ati cyo re uriya musazi nuwa hehe bumva wapi bagenze banjye atari ko barukuri barakuruza ati kwajya kurimba neza bimeze bitati hinduye bwo ndi ntibayikunze nkajyaho nabonye umugabo wa mugore wanyuza yikoreye imyenda abanyeshuri bose bati ha ntago turashaka uwo nuwa he bobo cyo ni cyahehe twebwe turabasore bati zinyimbo kubazi kunda gase bigenze bitati hindura mbe wowe ko wiruka cyane uguraga na hehe muri ntabwo turabasazi we rankana ngo turabasazi cyo ni mu kivaneho ndaseba neza mvayo Yesu ankubitira ku ruhi kurari kuntu ziyo ngiyo mvayo neza baravuga bati to wari mu bavana aho ngaho ngaruka nyo ntana bitanu mbonye ngasubira muri rya shyamba nibaza amaherezo yanjye ndayabura ariko hagataho ngaho nibwo naje ku nyiraho ngaho mbona ibintu bicanze nibwo naje guhura n'umukecuru umukecuru turahura umukecuru yaratuye Nyamirambo arambwira ati ngo twibanire niba nta buryo umukecuru turagenda turabana tubara n'umukecuru ariko nawe nta bushobozi yari afite ariko aba wenyine wenyine afite abana babiri bakiri batoye ariko nta bushobozi yari afite nyine gusa icyo nari nungutse ni ukutarara hanze inzara ni yayindi cyakoza yagira utwabona umukecuru akasangiza umukecuru anyerera imbuto umukecuru ambira umubyeyi umukecuru aranyihanganisha niweho twaje guhura n'intambara zabitorero bati uriya musore bakwayuriya na gute ko yitwaga uwo mukecuru bati baryama gute muri karakazu katagiraga icyumba nakazu kagifika afite ikintu kari gateye harimo ikintu cy'icyenda kidutandukanya gusa baratuvuze rero bati barishura kuba barishyingiye bakoze amahano no kuna amagambo y'abantu badakijwe muri adepira abo ngabo nyina harimo bakijijwe ariko harimo nabantu babaruriye nk'iki cyangwa se baciye mu bikari barabose siko baciye mu marembo kuko umuntu aciye mu marembo ntavuga aritunda agashishoza kandi ayoborwa n'iki n'umwuka wera rero haba harimo ingeri zose ubwo ntaza kuvuga wenda kumva ko ari bo nimvuga adepira kumva ko ari rusange oya babyumve neza harimo abantu baba baracyarijwe kugeragereza abandi baratuvuze baraduhagurutse baraduhagurukanye rwageraho reka tuhari n'ababimbwiraga cyangwa se bakabibwira n'umukecuru baranamuse bati uyu muhungu aba hano gute bagenze baraje baramuhugura bati rwose wowe uri widusebya du kandi imbere uri mu ishyamba nta wigeze yibaza uburyo ubayeho naho ubaye nawe yaranabasobanuye kandi ayo makuru yabageraga kuba mu ishyamba nari naranabivuze ahubwo nari naranabivuze ntango uhamya n'umukecuru arabivuga ati uyu mwana aho kuba yari afite niba mudukekera ibindi mufite amazi akomeye nayapfa ubusa mugire mumujyane niba mwumva iyo gahunda ariyo iri mu mutwe wanyu bati nta wamubyaye ngo tumurere urumva cyari kigeragezo ubwo rero aho niho batangiye natse n'abandi mu rusengero bati muhereze icyubahiro Imana nazamura utwegeranya akamanuye ukuboko
nese kuko manuye ngo nta musambanye uhereza imana icyubahiro nese usambanye ubonye he wacina na Yesu bagakomesha nese nabaye dayimoni ryari bagakomesha bakavu nkibaza icyo nakuri cyari cyo nahaguruka nkumva umuntu atese urahagaze cyangwa uricaye nese urabana nimpagaze cyangwa nimpura nibigerageze mu barokore neza ndapfa ubwo ibyo bivaho noneho bukeye nibwo bagize bate yakabutura rero umva nayo imesaga ninjoro nka gikamura kunumva cyari ikintu cy'igikoboye gisa nk'ikigeze hepfo gatoya ako cyari cyaracitse hagati y'amaguru batangira rero niho bakise kirimo umuziki no kubati kirimo umuziki rirafatarira menyera neza ugiye guhamagara kirimo umuzi ni karame ndena numva ndabyakiriye yibyongera kuri jonjoro na rumendi numva ndabyakiriye naba nicere nafashijwe ndeba imbere rwose muvuga butumwe yarangaje abantu ubwo nkibagirwa gati y'amaguru Afrika yepfo na ruguru yose hanze nuko umwe akaza ati tumba amaguru akinuza ubwo nkabumba nya nkaho ndi umukobwa cyangwa umugore bati ujye wicara inyuma nubona wibagiwe ujye wicara inyuma nukaze kudutesha umutwe uzi kwamba gikotora cyacitse wah birasamye kurari zose zirareba yo ntayo nagiraga kwarazo nasaba umuntu w'ikigoryi imyaka ingahe twibukiranye ibyo 28 nejo bundi rega nejo bundi muri 2 nejo bundi muri 2 umusore imyaka 28 wa mugana Afrika y'epfo ngo naki Afrika na ruguru nuko mbwira Yesu ni nowe wabishatse nuko banyu n'umupira ntawa ndebaga gutya ngo avuga ati mumugurira kenda rwa ruruvugo ntawa avuga ati reka tumugurire aho mu rugarama bakabwira nasengaga nti beteri ibeteri bakabwira hano haruguru bakabutumaho bati noneho mubwire abayobozi umuntu ibintu byo kujya ririmba ngo ndirimbo z'Imana cyangwa kujya ngo atange ubuhamya mujye mu mubuza afite defu afite ibidegar mukecuru yinjiye tumukecuru bata mukecuru yinzi ibintu birasakuza biraguka ibintu biragenda biba bibi Imani turindiraho ngaho mukecuru baramwegera bati nyamara ngewe ndumva nta kibi nakoze n'umwana nakiriye ibyo mudushinja ntabyo ibyo mudushinja ntabyo ntabyo mbona nawe ntabyo abona tegereje Imani izamutabara mba kuri ako gasozi karugarama rero ariko Imani kagiye mbwira buke none Imana ikoresha umuntu imaze kumukoresha arambwira ati nzakugirira neza nzakugirira neza nzagukorera igitangaza arampagurutsa mu iterana atumva ukuntu Imana ivuganye nanjye ati igihe kirageze ngo nkukorere ubukwe imodoka ya mbere izaba iri ku giporosi yanyu muri Nyabugogo abo mu rusenge ati baratangira baseka bati ikindi Imana igiye kuguha aho uzaba izaguha ubuture bwaho uzaba bati ikindi Imana izagukorera ubukwe bwiza ati so na nyoko bose baza atutazabibona zabyumva abantu batese ubukwe buriya buzaturuka he buzaca hehe kwakirimo umuzuki uriya cyakoze abantu zibaravangirwa koko ibintu nk'ibyo rwo umunara nambwira ati igihe kizanagera ujye uhembwa udakora wari uyoboye gahunda baticara warangije kubwiriza Imana iguha umugisha twumvise ijambo ry'Imana ahawe haraho ngaho wirengera ngo uvangirwe hagira n'abanyegera batese kiri mu muzi w'izangaha ntagarikiye mu wa kane primaire bati nabarangije yerika baricaye ngo uzajye uhembwa udakora barasa nk'abamupfukirana baragira baramuzibiranya sinzi nimba uri buze kubinyemerera ikingi kigabo gice cya mbere ikingi kinani bagashaka naho ngaho nyine ariko muri make amatsiko yuko nashatse yuko Imana ibyo yavuze ngo uzashaka imodoka izaba yambiriza ariko giporoso byarabaye yanyuma izabiri Rwanda gisi ibyo bintu byarabaye abitorero barabibonye turaza kuza kuza bigana igihe kizagera ugihembwa udakora niko bimeze umunsi wa none mpembwa 1,600,000 maze imyaka 10 ifata ayo mafaranga ku kwezi buri mwaka ayo mafaranga ndayemera imyaka 10 irashize hanyuma rero uwo muhanuzi wahanuye ibyo yahandi bavuga ngo aravangiwe ubu byarasohoye uko naje gushaka rero nuko nagiye kureba uwo mukobwa nambaye icyo gikabutura akambengagenye mubwiye ijambo ry'urukundo ijambo rya mbere rambwiye bati suka n'agatebo reka tugarukira aho tuzagaruka ubutaha yego n'ukuri munyemerere bakunzi bacu munyemerere inshuti zacu mudukurikira twa turi kumwe na Etienne
mwe mu bagabo bavuga butumwa bafite ubuhamya baciyemo bafite ubuzima baciyemo kandi ntatewe isoni no kuba yabusangiza abadukurikira kugira ngo nabo babe bafashwa nabwo reka rero kuri uyu munsi ducumbikira hanga ariko tuzagira igice cya kabiri niwumva hari icyo wafashijweho nacyo uzabyandike muri comment nimba se hari ikibazo wanagira uzabyandike muri comment nabyo kugira ngo ubutaha tuzabihereho kandi nizera neza yuko hari cyo muri buze kuba mwakuramo cyane cyane ku buzima ko burahinduka nicyo kintu cy'ambere buzima kuko ni gatebe bigatoki buzima ni gatebe bigatoki wenda reka aba ni njyewe ndeke kuba ari njyewe ubitanga aho nk'isomo ariko ku buzima bw'umubyeyi wawe cyangwa se kuri ubwo buzima waciyemo gatoya dusoza iki cyo cy'ambere abantu bakuriye muri iyi somo abantu bakuriye iyi somo mu mibanire y'abakristo mu nsengero abantu bakuriye iyi somo mu gihe cyo kwitondera icyo ugomba kuvuga mu gihe udafite amakuru yuzuye abantu bakuriye iyi somo nk'amasomo nk'atatu abantu bakura muri iki cyo cy'ambere ubundi ntabwo abantu bari mu kunyumva ntabwo abantu bareba ibiboneka bakanareba nibyashize ariko ibiri imbere ni naho abantu bategerwa guca imanza kuvuga ucaho iteka buriya tugiye dusenga Imana ikaduha amaso yo kureba imbere buri umuntu wese Imana imufiteho umugambi imufiteho umugambi ibizamubaho ntabwo Imana yacu wakijijwe neza ukayikorera iyo yavuganye nawe ntijijya mu mwenda nyere nakabwiye abantu rimwarimu kwe ko kugira gufasha uwo muntu uri mu kigeragezo runaka uri ku musozi runaka aho kujya mu mucine cyangwa mu mukwene mwumva yuko birangiriye aho ngaho kandi ubuzima bugikomeza navuga ko abo bantu bajya bareba imbere bagafasha umuntu gusenga kugira ngo n'Imana nibyo yavuze babibone bisohore ni na musubiza ntibazakurwa n'isoni kuko magingo na n'ubu hari abavuga ati koko ayo mafaranga urahembwa nagiye njyana kontra y'ayo mafaranga nako yo kontra mpemerwa amafaranga nagiranye naho hantu bayampa nkabibereka bamwe bagenda bihana bavuga ati turihanye Imana itubabare ntabwo twatuze ko ibintu Imana yavuga byagusohoraho ubwo rero byafasha rero aho kugira ngo bakorwe n'isoni ibintu byarabaye ahubwo bazitangira mbere Imana ibahe umugisha yego reka tubashimire cyane Imana y'amahoro ibane namwe nimba utarakora subscribe wabikora uyu munsi kugira ngo tuzakomeze kubana nawe ngaho rero ibihe byiza nge nitwa Gilbert